Nongeye kubifuriza ibihe byiza mwebwe mwese mukomeje kudukurikira, mukomeje kwa natwe makuru ndetse n'ibiganiro bitandukanye. Nizera neza ko aho muri hose mukomeza kugenda mugubwa neza. Murabizi neza ko Ambassador Joe Habineza cyangwa se Joseph Habineza yitabye Imana. N'urupfu rutunguranye rwabaje abanyarwanda benshi cyane, ingeri zose, yaba akuze abakiri bato, cyane ko numwe mu bagiye bahabwa inshingano zitandukanye mu gihugu cy'u Rwanda. Yayoboye Minisiteri y'Umuco ndetse na Siporo, naho yaje kumenyekanira cyane kubera imyitwarire idasanzwe, uburyo yaganirizaga abakiri bato ndetse n'abakuru, uburyo yatangagamo ibiganiro byiwe ni kimwe mu byakomeje kugenda bimuzamurira igikundiro. Nta gushidikanya ko rero urupfu rwe rwababaje abanyarwanda benshi cyane. Amakuru yagiye atugeraho yavugaga ko yitabye Imana mu gihugu cya Kenya i Nairobi. Hanyuma rero uwitwa Nelson Girinshuti yatangije igikorwa kuri GoFund ati mureke dufashe umuryango wa Joe Habineza, uyu wahoze ari minisitiri wa siporo mu gihugu cy'u Rwanda. Ati n'agahinda kenshi cyane twabajwe n'urupfu rwa Joe Habineza, ati witabye Imana kwa gatanu ari ku itariki 20 z'ukwezi kwa munani azize uburwayi. Ati nta gushidikanya ko uyu mugabo yatiye atanga ibyishimo, agira urukundo, ndetse kandi akaba yaragerageje gukoresha ubuzima bwe neza nk'uko bikwiriye. Ati rero ni ukuri, ati yadusigiye agahinda gakomeye cyane, atariko mureke dushake uko twafasha umuryango we mu bikorwa byo kumusezeraho ndetse no gukomeza kubihanganisha. Ati jye nabanye ubwanjye na Ambassador Joe Habineza, ati imyaka itari mike cyane, atariko jye ku giti cyanjye navuga ko nabuze umubyeyi. Ati let's support his family, mugerageze dushaka uburyo twafasha umuryango we muri aka kababaro gakomeye cyane ko kubura umubyeyi wabo, ndetse umugabo birumvikana uko yasize umugore. Ati kubura nyirarume ndetse n'abandi bantu benshi batandukanye n'abanyarwanda babuze inshuti yabo. Ati mureke tugerageze dufashe umuryango. Ni igikorwa cyatangijwe twa Nelson Girinshuti. Ati hanyuma Imana ikomeze iruhuko ridashira tonto wacu Joe Habineza. Ati uretse kuba mwanyura kuri GoFund, ati nk'abantu bari mu Rwanda, ati mushobora kuba mwatanga umusanzu wanyu binyuze kuri nimero ya Jean Michel Kabuga Habineza, n'umuhungu wa Joe Habineza. Ati ni nimero ya telefone ya mobile money ni 0782271170, cyangwa se mukamwakoresha ubundi buryo butandukanye, transfer to his bank, mukamwakira kuri bank account yiwe. Nkuko yagiye abigarukaho, nayo aza gushyiraho nimero ziwe, no kuvuga yitwa Jean Michel Kabuga Habineza, undi akaba afite account cyangwa se konti ya banki muri Access Bank, nimero za account yagiye azishyiraho. Hanyuma rero abantu batandukanye nubwo bihaye intego yo kuba bakuzuza miliyoni zigera ku 30 cyangwa se 30,000 by'amadolari, ariko ikigaragara nuko bamaze kujyaho amadolari agera ku 1890, ndetse bikaba byanakurimo n'akantu k'akabazo gatoya. Ati ni gute umuryango wahoze ari minisitiri mu Rwanda, yabaye ambasaderi w'u Rwanda muri Nigeria ndetse n'igihugu cya Ghana, ni gute waba utangiye gusaba ubufasha? Ati se ntabwo wifashije? Ni byagiye bigarukwa n'abantu batandukanye, gusa ikiriho nuko gufasha umuntu nta gushingira kuko basanzwe yifashije, cyangwa se iyo umuntu ari mu kababaro no kumufata mu mugongo no kumutabara. Ibyo byose rero ni umuco wo gutabarana nk'abanyarwanda, ni nubwo ari byakomeje kugenda abyibazwaho. Mu yandi makuru, abantu bagera kuri 576 bamaze kwiyahura. Ati ntabaza ku muryango ukomeje rero kwigira nibindeba. Ashize iminsi mu itangazamakuru ryo mu Rwanda hatambuka inkuru z'abantu biyambuye ubuzima, no kuvuga biyahuye, bigafatwa nk'ibidasanzwe kuri bamwe, mu gihe inzego z'ubuzima zo zigaragaza ko ahubwo hakwiriye uruhare rwa buri wese, cyane cyane umuryango nyarwanda ngo bigabanuke. Urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha RIB ruherutse gutangaza ko imibare igaragaza ku myaka 2 ishize umubare w'abiyahura mu Rwanda wagabanutseho 20%. Umuvugizi wa RIB Dr Murangira Bitseri yaherutse kuvuga ko mu mwaka w'ingengo y'imari ya 2019-2020 umubare w'abantu biyahuye mu Rwanda wari 291, mu gihe muri 2020-2021 babaye 285. Dr Murangira Bitseri yavuze ko mu iperereza bakoze 47% by'abiyahuye hatamenyekanye intandaro yo kwiyambura ubuzima, mu gihe abiyahuye bitewe n'amakimbirane mu muryango ari 28%, ababitewe n'uburwayi bwo mu mutwe ni 8%, babitewe no kwiheba ni 4%, amakimbirane akaba akomoka ahanini ku butaka ni 3%,
ababitewe n'indwara zidakira ni 3%. Biyahuye rero biturutse ku kubengwa cyangwa se no kubenga bangana 2%, ubukene bukabije 2%, amadeni 2%, naho ababitewe n'igihombo ni 2%. Abagabo nibo benshi cyane biyahuye ku kigero cya 82%, mu gihe abagore ari 18%. Ishami ry'umuryango w'MJ ryita ku buzima w'MS ritangaza ko mu bantu bagera ku 800 bapfa biyahuye buri mwaka, n'ibiro 60% baba bafite agahinda gakabije, naho 90% baba bafite imwe mu ndwara zo mu mutwe. Umuyobozi w'ishami rishinzwe ubuzima bwo mu mutwe muri RBC Dr Yvonne Kayiteshonga yabwiye igitangazamakuru dukesha amakuru ko akenshi abantu bagera ku rwego rwo kwiyahura hari ibindi bimenyetso by'uburwayi bwo mu mutwe baba baragaragaje, ariko aba bari iruhande ntibabahe agaciro. Atera n'igihe umuntu rero yivugira ko atameze neza, ko adafite ibitekerezo bizima, ko adasinzira, ko yumva afite agahinda gakabije kandi kamaze igihe. Umuntu ashobora no kumva amajwi azamubwira ibyo abandi batumva cyangwa se akabona ati ibyo rero abandi batabona. Umuntu rero ashobora kandi kugira ubwoba, kandi ashobora kubira ibyuya, agashaka kwiruka, umutima ugatera, ashobora no kumva adashaka kujya mu bandi bantu. Dr Kayiteshonga avuze ko mu gihe umuntu agaragaje ibyo bimenyetso n'ibindi, ubundi akwiriye guhita afashwa n'abamuri hafi bakamuganiriza bakamugeza kwa muganga. Ati iyo umuntu afite ikibazo aba agomba rero gufashwa n'abantu babana nawe, ati kuko nta muganga twabona wamenya ibibazo biri mu ngo. Ati rero urugo rumwe ku rundi, ati muganga wa mbere nuwo ubana n'uwo muntu, amuba hafi akamutega amatwi kugira ngo amubwire ikibazo afite, byakanga noneho akamujyana kwa muganga. Ati babanza rero kugaragaza ibimenyetso ntibahabwe agaciro. Nyuma rero kwiyahura ni kenshi bamwe bakwena uwabikoze, no kuba kumuseka, bakamufata ukundi cyangwa se umuryango akomokamo ugahabwa igisa n'akato. Dr Kayiteshonga yavuze ko iyo ari imyumvire ikwiriye gucika, kuko nayo yongerera ububabare umuryango wasigaye. Ati gupfusha birasanzwe, ati birababaza cyane, ati none rero gupfusha umuntu yiyahuye wabonaga ari muzima, ati bibabaza abantu be, binatera ubwoba abandi. Ati bagomba kubyumva rero, ati yabikoze, ati kuko yumvaga rero atameze neza, aho kugira ngo rero abeho ababara cyane. Yumvise rero ati kutabaho ari cyo cyamuruhura, ariko iyo tuza kubimenya tukamubuza, wenda twari kumufasha kumuvana aho hantu mu cyobo cy'urupfu. Umuntu ati nagaragaza ibimenyetso, ahubwo tubyumve nkaho atubwiye ati nyabuneka nimumfashe, nkeneye gufashwa, nkeneye kubaho. Iyo ubwo butumwa rero buducitse, niho rero ageza aho kwiyahura. Umuvugizi wa RIB Dr Murangira Bitieri yavuze ko uburyo itangazamakuru n'abanyarwanda bitwara mu gihe umuntu yahuye naho hakenewe ubukangurambaga bukomeye ngo bihindure imyumvire. Yagarutse ku nkuru zitangazwa zisa n'izigamije gushitura abantu, nyamara zisesereza umuryango w'uwapfuye, cyangwa se zikaba zaba intandaro yo gushishikariza abandi kwiyahura. Yanakomoje no ku kibazo cy'abaturage bihutira gufata amafoto n'amashusho by'uwiyambuye ubuzima bakabikwirakwiza ku mbuga nkoranyambaga. Ati amafoto bafata bagakwirakwiza ntabwo bikwiriye. Ati n'abaturage turabasaba ko nabo niba ubonye ifoto nk'iriya ukaba uyifotoye, irinde kuba wayikwirakwiza, kuko icyageze ku mbuga nkoranyambaga nta bubasha uba ukigifiteho. Ati hamagara ahubwo RIB ku 116 cyangwa 112 nimero ya polisi ubahe ayo makuru. Dr Kayiteshonga avuga ko imyitwarire abaturage bakunze kugaragaza iyo hari uwiyahuye atari uko ari ubugome babikorera, ahubwo ari ubumenyi buke. Ati ikibazo ntabwo ari abantu wavuga ko ngo ni babi, ahubwo ni ikibazo cyo kudasobanukirwa ko indwara zo mu mutwe ari indwara nk'izindi, ko hari ubuvuzi kandi ufite icyo kibazo ashobora kuvurwa agakira. RIB igaragaza ko intara y'Iburasirazuba mu ifite umubare w'abiyahura benshi cyane, uko bangana 29%, Iburengerazuba 23%, Amajyaruguru 19%, Amajyepfo 18%, Umujyi wa Kigali 11%. Akarere gafite rero umubare munini cyane w'abiyahuye mu myaka 2 ishize ni Nyagatare, ifite 7%, Gasabo 6%, Gicumbi 6%, Rutsiro 6%, Karongi 5%. Imibare igaragaza ko abiyambuye ubuzima bakoresheje kwimanika mu mugozi bangana na 78%, abakoresheje uburozi ni 16%, abiyahuye bakoresheje amazi ni 5%, gusimbuka bavuye hejuru ku nyubako ni 0.1%.
umwaka urashize isi yugarijwe n'icyorezo cya covid-19 cyahinduye imibereho y'abantu. Hejuru y'uburwayi rero imirimo myinshi cyane irahagarara, ubukungu busubira inyuma, n'igihe bikekwa ko indwara zo mu mutwe rero ziyongereye, nubwo RBC itangaza ko nta mibare yihariye irajya hanze. Dr Kate Shonga yavuze ko bimwe mu bimaze kugaragara ari uko babashije kugana serivisi z'ubuzima bwo mu mutwe mu mavuriro hari indwara zimwe zo mu mutwe abazirwaye bariyongereye. Ati muri make rero